hanyuma muduhe ibiraka bura ntabwo tuzi kubyina gusa bana ntabwo tuzi gusirimba gusa ntabwo tuzi kurya gusa tuzi no gukora imaboko yacu twatoje gukora ni nasiri na yesu kutagiye mu iterane cyambonye njyewe sinzi naho cyabereye ambo kandi ngo yarazengurutse ngo yageze na kasarani ni ukubeshya nari kwa nyirasenge yanifanya niwe abanyamakuru bari barabuze ibyo bandika bakajya bandika ngo mbonye araye kwa nyirasenge ngo mbonye araye kwa nyirasenge kayore ntusubwe ni igitangaza we ntabwo mbonye arara kayore sheri ifite ukuntu ribanguka ariko umugabo njye ntabwo arampamagara sheri n'umunsi umwe noneho iyo eyelashes ni ibitangaza ntabwo iyo umuntu agushyira eyelashes ntabwo ufunga amaso ngo uhwanye hari igihe guru yagufataho ugahita uhuma ikaze kuri Hirwa and Clarence nimumbone gutya mu kanya muranyoberwa nimumbone gutya guys mu kanya muri bunyoberwe mbese muraho mumeze neza ndabasuhuje ndabaramukije ndabahobeye ndabayambiriye mbese buri wese yisanga aho yumva nyine mvuze so nk'ibisanzwe ngiye muri kumwe ni Clarence Hirwa nkomeje kubashimira ku rukundo muri kutwereka subscribe share comment ibiganiro byacu nk'ibisanzwe nongera kwibutsa ko dufite TikTok yacu ni Clarice Hirwa tukagira Instagram Hirwa and Clarice sibyo noneho turi no kubashyiraho utuntu tw'udufilime ni ukuri pe mutwereke urukundo mutwereke ko mwatwishimiye ubundi dukomeze nyine tubahereze movies so uyu munsi rero ndi kumwe n'umubyuti hano yasinziriye ndi kumwitegereza ndi kumwe n'umu beauty hano hello Hirwa and Clarence so impamvu rero mvuze ngo nimundebe gutya mu kanya muri bunyoberwe agiye kunkorera makeup niko kazi kiwe akora makeup akorera abageni akorera abantu bagiye muri photoshoot muki nanjye ngiye mu ga photoshoot gatoya so nifuje ko ankorera makeup Ninjye ukorera ba Knowless. Ninjye ukorera ba Jody. Ujye ndabe murabutse mu kiganiro cyashize ati Jory muramuza ari njye buri umukorera. Ati buri barababaye kuba naraje muri Kenya. So agiye kunkorera ka makeup guys umva. Murabizi si ndi umufana wa makeup cyane ariko uyu munsi rwose navuze agafoto noneho kaze kuza kabamba kabisa rero guys stay tuned murebe nyine uko ibintu bigiye kugenda ese fra uri kumbona neza fra uri kuri codinga mikro iriho neza mfite ubwoba ko batari kumbona neza so uku nyine mubona meze uku nyene mu kanya muri bunyobegwe sibyo so guys tugiye gukora ka makeup Clarisse ntago ari umuntu ukunda ya makeup ya shininze cyane hoya akunda ka makeup kagaragara ariko kandi gatuje gasa neza niko tugiye kumukorera kugira ngo mu ifoto ye aze kugaragara neza pa n'ibi bintu wagira ngo ni umugabo ubu mbese wese kumbwira ngo njye na Hirwa twicaye aha dushobora gutandukanya umugore n'umugabo so rero iyo ugiye gutangira makeup kuko nabonye ufite ingohe zitepiye neza turabona tukwepiye ibindi byose tuze kubireba nyuma nsa nk'ukwegera gutya cyangwa ni wowe uri bunyege uyu ni wowe unyegera noneho turakoresha urwembe rushyashya nibyo biba byiza rushyashya umutupi wifunguriye kugira ngo nyine hataza indwara kugira ngo ibintu byo gusharinga inzembe wapi iharya arya uru ni rwo rucyara ruracyeye cyane se gasate barayibuka we abantu bo mu rwanda hari urundi rwari rwaraje mu rwanda rw'uruze ariko n'urwembe rurakora cyane ruba rutyaye birenze rwa gasate noneho usasa kwepiya ngire ngo nta mbese turabigisha cyangwa turakora twikorere ntabwo ari ukubigisha dukore
So uku ni ukwepia. No, no, iri josi ndaribona. Ufite n'ingohe zepika neza ku rahere nuko uzepika nabi nzajya nzi uburyo ushobora kuzepika ugashyiramo agatiro gake kubera ko ufite ingohe nyinshi nzajya nzi unyepiye kepika neza cyane afite ingohe nyinshi ziryoshye kwepi ndumva nteye kwireba kameze umva cyakwereka wagize pia kwe kudakunda tiro ukajya wicara gusa twepiye neza ese bayita gira batsiko we kwi kwa hindaganye teta najye kutuzanira miriwaje aka miruari gato ya bas. Chumba, na agono nonzo nje. Bepi ilanga heo. Adi. Nyako bugea wasek. 50. Nahi. Zanjanzu nye. Zanjanzu nye. Zanjanzu nurwe shashaka bya wepiye birakubereye serious nabi byo mwake kwepiye ni 40 nagushekereye ndahera kwepiye nuti ufite ingoye nziza zepika neza ndemere wa Tanzania ari kumwayibonye nano gukunda lahera okay ari sarazi tukurazi kwirya Queen of Sheba. Wenga umugabo wanjye witwa Silva we narimenyeje ubundi. Kwishongereza. We Clarisse afite utugohe twiza mw'abantu b'Imana mwe. Yego ko mwami wanjye. Ariko afite ukuntu atajya atwepiye. Ukuntu atajya atwitaho nibyo birenze. Turimucishije mwirwe yisha ahantu ngo mujye mwiga gusa neza ngo abagore no gusa neza. Ningo hatazi kuza. Turi ntabwo urabwira abagore gusa neza. Nukuri. Shawo ufite ibibazo basa neza gute ntabwo uzi umugore wo mu Ruhengeri ngo wabwiye umugore ngo cumve n'icoco ngo icyo kintu ngo cumve n'icoco ngo yabaga yambaye ingutiya zinga akamara nk'icyumwe ratoga ngo yajya mu buriri ngo yabe yuraho ingutiya ngo akabwira umugabo we ngo cumve n'icoco yes iyo story ngo hari umuntu wansekeje ejo ngo hari umuhungu ari ngo hari umuhungu ngo yajyanye umukobwa kumuteta kuno abanyamurenge ngo abanyamurenge ngo ntago bazi kuvuga amagambo menshi iyo bagiye gutereta bajya kubwira straight to the point urumva ngo aramujyana arangije aramubwira ngo baraganira nyine amubwira ngo uranywa iki umukobwa amubwira ati ndanywa fanta abagura fanta ebyiri baricara baranywa nyine bayigejeje hagati umuti baramubwira ngo nuko ngo bakundangiye ngo ngiye kukubaza ikibazo umukobwa amubwira ati ngaho mbaza ngo ufite fiance umukobwa aramubwira ngo yigo maze umuhungu ahita amubwira ngo gotomera vuba dutahe ngo ngaho gotomera vuba tugende mbare kabiri wayimazemo nisemba keza icyo byatari maze imbere miliwari turayitanga
No, ese ni cyo primer imara. Okay. Nyine kugira ngo izi makeup kuko ziharaje ituntu ibintu byinshi bitazangiza agapokawe. Okay. Nta umuntu abanza koga mu maso. Si woze se suve muri dushi. Cumve ni cocu. Amavuta. Amavuta umuntu aba ngo cumve ni cocu. Nina uraduka niye kutigeze woga. Urabangiye kugira akanoze udufoto ntoze we hari n'abantu bajya kwifotoza bakitera na parufe nyine hari igihe aba yumva aribwo ari confidence ariko parufe ni nakimara ese akamaro ka parufe ni iki akamaro ka parufe guhumura neza ako ngo byongera icyizere nyine none se nk'umuntu yisiga agiye kwifotoza urumva imuha icyizere yumva ko asa neza oya abavuga ati na mu nzira ndi buce none se aratahitira muri studio abana cyangwa nakigo kandi ugikoko umenyere kujya wicara wigira utya we niyo mpamvu makeup so rero makeup akenshi bahera kuri tiro none uranyegera kubera ko tiro iravuna agatiro gatoya gato kangana n'izi ngoyi kubera ko turi bushyireho eyelashes akenshi iyo uri bushyira eyelashes ujye ugira agatiro gato kuko iyo ugize kinini uhita uba too much bigahita bishawutinga cyane twe turagenda rero muri aka kagohe ka Clarisse Dore imbogo, dore imvubu, dore inanani. Marehemu. Ya ni fanyi. Nuno hari umwana mbonye bakoresheje ikiganiro ngo Dr. Biyangoza yemera kandi ari umunyabwoba. Ni titre mo kagahungu tsarara chunga imbere chunga inyuma atazagira ubitambika kwi we umazi iyo mikro igufitiye akaye kamara ndabizi ni ayo kuriramo Ese ku waturirimbo ego kabe kakaririmbo gaca mu kiganiro niko kazajya gacamo nyine turi gusiga bagiye bagatwaga play ego sha ni nasiri na Yesu kutagiye mu iterane cyambonye njyewe sinzi naho cyabereye ambo kandi ngo yarazengurutse ngo yageze na kasarani yawe ni ukubeshya mwana yari kwa nyirasenge yanifanya niwe abanyamakuru bari barabuze ibyo bandika bakajya bandika ngo mbonye araye kwa nyirasenge ngo mbonye araye kwa nyirasenge kayori ntusi mwe ni igitangaza we ngo mbonye arara kayori Ese afite nyirasenge we akahara. Nese kuki ataharara? Ikibazo cyaba gitwaye yaba ari n'umuntu mwiza cyane. Na yego kuyaharara buriya babivuze babizi. Umuntu yaranditse kuri status ngo mbonye ngo araye kayo kwa nyirasenge ngo mu gitondo arabyukira ngo nyayo estate muri practice. Nyine byari bisa nk'aho ari amakuru afite. Ngo yamatitre abeshya kugira ngo akurure abantu. Ntabwo byari byo mikoro barazijugunye kwini mugabo arahamagaye najyane mikoro ahubwo avugira amwitabire muri mikoro alo Eric
Uri guseka iki? Uri guseka kwini? Tungane. Hari ibintu mba nibutse nkavuga ngo tunga, nibuka nyine ngo tungane. Ni shaka kata pic. Yegera ngo acunge. Hari abantu bakoresha uturoso ariko ngiye kajya kangura. Aka kantu rero k'iyi ntuza karanyorohereza cyane. Ariko kandi abandi hari abenshi bajya bananirwa kugakoresha. Ariko njye niko kanyorohereza. Buri wese ni inyogo ye. Gwini uririmbira hano kwi? Ari kuririmbira umugabo we. Tungana ubundi mwanya. Kari w'inkoma. Zisa uri kunsetsa. Reka ngo tutu. Iyi ni wowe utagomba kuvuga ahubwo. Oya vuga nabi. Nyine ngewe. Ariko vuga rata aracyari. Urabwira iki sibyo? Abantu abavuga ngo kwepia ngo ni icyaha ko gushingoye. Ako bibiri irabibuza. Hari abantu hari umurongo ubibuza muri bibiri. Imisatsi yari myiza uyishiraho iyindi myenda y'abagabo uyihindura iyawe ngo urindushe umuzindi we. Mukobwa we urindushe umuzindi. Imbaraga ari nziza uzongera y'amabara ibitsike ubiharuza urwembe. Ni icyaha se? Wowe ubyumva ute kwe? Nyine urabikora kuko byumva neza ariko bibiri ntabwo byemera. Icyaha ni iki ari? Icyaha ni ikintu gukora ikinyuranyo na bibiliya ikijambo ry'Imana. Icyaha ni ukugira. Harahashobora kuba hahashye. Ariko icyaha njyewe nzi. Nuko Imana harahari karari wibihakana. Njyega ndi umunyabuntu njyewe icyaha nzi ko ari ukutizera Imana. Only that. Icyaha ni ugutuka umwuka wera niba ari ibi. Nyine icyaha ni ugutuka umwuka wera ni ukutamwizera. Yewe nta bantu mfite. Nta cyaha. Icyaha se twe turi intungane. Icyaha Yesu yatubabariye ibyaha byashize n'ahazaza n'ibyo muri preza. Ibyo bintu by'ubuntu n'ubundi byahereye kayo. Ngo bintu bibi byose niho bibi. Ngo inzara zari nziza uzihindura amabara ingohe zari nziza uziharuza urwembe we. None se niba ari icyaha kubera iki Imana yahaye abantu imisatsi bakaba bayogosha. Yego. Niba ari icyaha. Kuki itabahaye amabere? Bakaba bayogosha. Kubera iki? Inshakwaha muzogosha. Sawa. Iyo bazirekeraho ko ari ukugabanya ibyo Imana yabahaye. Sibyo. Ni ugutengereza n'isuku. N'isuku. Ese abagabo kuki batajya bogosha ingohe? Barabikora. Oya, nibwo ntago ku bagabo ntago bigaragara nk'umwana. Ntago bakora ingohe nk'uku twe tuzikora tukatugira dutoya.
bajya ba ndetse ndazakwereka impuze cyane cyane abantu bo hanze abazungu bajya gukoresha isuku mu masura yabo bagakuramo ubwoya bwa hano nubwo mu matwi na mbene hano gutya bakagabanyaho hano hasi gatoya no hejuru cya gatoya bagapfura bashyiraho bya bintu bagapfura na hano bagapfura erega nubwo mu maso babukuraho ni isuku mani isuku cyane ngo ntibazarimbuka bose hari umuntu numwe wazasigara Imana izatubaza yego Imana nago izatuziza ibyo mwe mwizera Imana izatuziza iki mumara mwishimire izabaziza kutayizera niba warize Yesu n'umukiza w'ubugingo bwawe niba warize Yesu kogosha ingoyi nta kibazo kogosha ingoyi se bihuri erega Imana ireba indani nago ireba inyuma umuntu nuwe indani Muziko mwinjuru hazagenda ubugingo nagaruye mu biro Clarisse w'inzobe. Ariko ngo mwinjuru ntituzarya yewe. Icyo kintu cyarambabaje Clarisse reka kirambura. Nababajwe oya Charlie ntago ari byiza nabyo. Imana nayo nayo. Umugabo wawe ngo ntago muzaba muri kumwe. Kubera. Kandi bavuga ngo tuzahoberana n'abacu twabuze. Mu byishimo ngo bizaba ari ibi. Nukuri reka reka. Gahunda zikogwa gute. Tungana tazaje batungana bate Oya nukuri ikintu cyambabaje nukuri kandi kindi ngo mu ijuru nta kurya inyama nibishimbo se biriyo muzaba mubana n'utu n'udupusi n'udukimukina mukina nyinyana zo mu ruhongore awarasitaze yego muzamukina n'iki nta kurya inyama urangiza ari ne yavuze ko tutazarya wowe uri kuzana iby'inyama nta ngo na n'iki cyo kurya muzabaho gute muzarya ngo tuze oya ko nazikunda ibaze we tugiye mu ijuru ijuru twaharaniye tukigomwa tukagira ibyacu zo tukabihindura nk'amase kugo gukurikira Kristo twamara tukagera ngo nimbuto oya Imana izisubire ya ntago yabidukora oya oya Clary urongera kwireba dusoro cyo umeze neza biteye ubwoba oya kwinujya ntago nongera kubivuga ameze neza n'ukuri Clary sagira amatsiko mana ngo ese ni inkazi zojayo ngo nizitajayo tuzonwa iki Nukuri se ngwese nizo zakandagira za marayika babandi wibama icyo gikombe cy'amazi ego nk'ibisanzwe ari ntibakumenyereye nabo kiragwa we kirakomeye aka kantu rero iyo ugiye kugakoresha ntureba ukuntu wagakoresheje kenshi utagashyize mu mazi kugira ngo foundation ifate neza ugakoza mu mazi ukakisigisha gatose ariko ndikumva ameze nk'umuntu siko natangiye no kureba neza Clarisse afite ukuntu azi kwinjira mu bwenge ujya wari uzi kwisiga ku gatiro konyine byari kuba biri enough wabyize agatiro keza kameze neza gusa fata kadakoje mu gafite ikintu kakomeye yagashyira mu mazi kajwenge gashyiremo kahita ari ukuntu kahita kabyimba Clarisse uzisize aho gatiro konyine asa gushyiraho na karabiro waba uri umugore umeze neza ahiye kandi abantu badakunda make up nibo zibera cyane zirambereye cyane mu gatiro konyine yarashe zirirya gagurahirwa nta kumenya mba ndiryagagura se noneho murankira oke tugiye gushyiraho ka foundation kubera ko kano kayiponje gakonje gasiga neza foundation ntigira ibintu by'ibirabagwe kandi foundation ibura nyinshi ntago ari nziza biba byiza nyine usize wakaringaniye kugira ngo udahindura isura yawe utabaga byisi haleluya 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 kwitubwirize mfite umukunzi sawa yari wanyemeye wanyeganyije wambomboye twaraye tuvugana umva kwireka ngo usende indirimbo ndirimbira sibyo sibyo indirimbo ya mbonyi ivuga ngo hazaba
itaza kurwa indirimbo ni zayiko sinjya nyimenya yo uziko njya nyumva ngahita numva impero uziko njya nyumva ngahita numva impero ukirabaye n'ukuri kw'Imana ese igira refre ivuga gute ngesho rizasubizwa uko nsaba siburindirimbo izanduhura umutima akarefre nagufite fitumure skari ndirimbo ntazi yambonye yonye nubanza nereke ambi yawe umenye nayo niba nkugiriye umugisha unyibuke ijisho ryawe niriveho ibihe n'ibihe ndumva ari ako konyine ineza yawe imperekeze ku ndunduro niba iri misengesho umereye umutima icyo nsaba tugumane niba nkugiriye umugisha muyigize igisirimba nyine uri kumva ko arimo ndagakunda keza kubi wibuka amagambo meza nsabira abanyishimira n'abanzi banjye nabo none se kumfashije ubahe kukumenya ubagasanire byuzuye ubahembure wowe nuka kore make up kwina zatubishe kuririmba ariko muririmba iyo gukora ijisho ijisho kumwisho ndaza gushyira agapuderi gasanga ka foundation kugira ngo tuse neza kurushaho okay Clarissa aho tugeje dukora murabona atari umumama mwiza aho ugeje dukora murabona kari ukunda aya mabara hano ku maso ibintu bitacanye twikoresheje n'aka kantu turagashyira hano tugashyira hano hano tugashyira ahajimye ugashyiraho nk'aka ugikora ugisigaho nini izihagiye zita gute eyeshado utarashyiraho intuza lashes ntabwo washyiraho lashes imbere ya eyeshado yahita yandura yanduza lashes ariko noneho donda bameze ngo oya arigiye kubera ukamera ni munsi izuba muzanye indirimbo zambonye ndamukumbura n'umuduhumirize akagera k'iminsi ntikabishobora kumenya n'umukumbura wanjye ayi umva wajuruwe wajuruwe ntibwongere guseka oho ndasebe ni ijisho ntuhari byo ntumva kwiye ngo ndi kumushyira igita ku jisho yesu uyu we atungana vuba cyane ntuzayigeze guhaguruka mu materaniro umugore umwe ndamutsinze kanda ku ruhande ninde nta mupapa w'iwanjye munyitabire yego sheri hala mama ganta ari gukora make up ari mu kiganiro ari gukorera umuntu make up reka arangize araguhamagara iyi tugiye gutaha niwe ari gukorera wa mama bwa nyuma ngo dutahe make up nyine ari kumukorera kuri kamera ko nansoje ngo bite sheri nase kwi na kahe kazina uba umva kandi wakita umugabo wawe
kwa ko sheri zisigaye zarabaye za sheri ngewe zarandana ngo nukuri hatiki amazina menshi rero yabaye common nyine shaki ya uyibyashu mazaha ni beb no je mvuze beb mwana hana araseka beb ibi mvuze ari meza nk'ibyo abanyakenya ahita seka nyine nuko byumva ku ishuri cyane akazina keza ni hat owner ko si jo arjuri amagara hat owner ari na mugize yona hat nje nukuri niko bisevinze kuri phone yanjye nyine ibyo n'ibyo wamwita ariko ngenge nisanga namuhamagaye sheri sheri ifite ukuntu ribanguka ariko nge umugabo nge ntagara mpamagara sheri n'umunsu ariko we ntago akumva ukuntu njye nifuza ko umugabo wanjye yahamagara ngo mama Keti usukuntu kuri nabikunda ariko kandi ngo yarashobora habe n'umunsi umwe ntarabimpamagara ngo mama Keti yego usukuntu mbikunda mana we ariko ari umugabo wanjye yahamagara mama Ganza eh nyine nkumva n'umugore nyine mu rugo kandi yese nabikunda n'ukuri aho kugira ngo mpamagare gushya mpamagara Clary ego ko iyo twashwanye cyangwa yashaka nko kunchukoza arambwiye ari sujye umwumva ngo ari watetse ari nkambwira ngo Peter natetse umutsima ijanje ubanze utaranabigerageza ngiye muhamagaye gutyo mameze nk'umututse twanabitonga ngo yari nzakorere hirwa prank muhamagare ngo hirwa ndo no yosa muhamagaye ngo hirwa bitese ntago yanyitaba nyeta mbaza ngo hirwa ninde nigo akandi se kwata kagaragara kuko nago kagaragara kabisa dushaka kandi kagaragara gusa kari pose neza gusa ikwako hariho lashes hagomba kujyaho byibura kantu gacanye mo gaki nshaka karacanyura katupfe kugerageza fatwe kandebe kuri zisesha bari gushyiraho nyine ya gold ariko igize nayirimo ariko iragaragara bari gushyira gold imbere ya gold imbere inyuma oya niye nshyira imbere niyo nge ndi kuvuga ishyira imbere noneho turebe inyuma sigaragaye yo naho inyuma ushyireho ibindi niyi ndi kuzitiranya aka kana agaragaye Clarisse wahirwa Clarisse ukiri umukobwa ni cyo kintu wakundaga ku muhungu wakundaga umuntu umeze abana umuhungu umeze ute ariko mureke mbabwire aha njye Imana yarantangaje ubwo birumvikana kandi utize mikoro oya ino mikoro yari ine ntabwo twegeranye gushya irumvikana nakundaga umutipe muremure w'igikara igikara ariko ntibwire igikara mese yirwa ntabyujuje buriya si muremure cyane ariko ntago ni wamushyira mu bantu bagufi urumva njyewe nakundaga umutipe muremure wa wundi ndeba yego kandi munini w'ibigango w'umunyaruhengeri kabisa ukomeye bateruye uya wari ibirayi impungure nyine ukomeye n'umugabo wanjye arakomeye ariko nyine umuntu sinakundaga b'abatipe b'ibyuma b'uburanga ntabwo nabakundaga cya kindi kigikoko nyine cya kindi cyanunzira biriya bibawunze gisa bamubi mubi cyane Bruce Melody noneho ku buryo uri kumva ku buryo mugendana mu nzira nyine ku buryo n'impyisi agahahamura abantu muremure w'ibigango ufite isura ikanganye niwe bantu nakundaga ufite isura ikanganye uzi ko wasaze we ni ukuri nyine udafite uburanga bugaragara hano ariko ari igihungu nyine kinini nka Frank ndebera uriya Frank ni keja ni wagira ngo ni agakobwa ntabwo nabyemera pe Frank noneho n'ingano ye ni mane uya wapi rero ziriya taye wapi n'ubwiza nka buriya ariko reka nibo bantu nyine ni iki wangaga wavugaga ati uyu mutipe kabisa sinamushaka we niyo byagenda gute sinakundana nawe Eric wanjye none se mbese sagira teste yiwe oya nuko arebye Frank ntabwo nakundaga abatipe b'inzobe sibyo
abantu twateretanye b'inzobe ko bagiye kwita ababyumva. None se mwateretanye gute kandi ntabwo bakundaga. Nabeshyaga yatiye tuvugisha kuri uri umukobwa ntabwo ujye usubiza inyuma cyane. Uri kumva cyane nk'iyo umuntu akwitaho akugurira agasabuni agasaba amusubiza inyuma aya ni ukuri nabwo ngaho utarabikoza nteribuye nteribuye gaho ari intere kwi mwatubwiye ko yakundaga ingeri zose kumva. So rero urumva nyine nuko byabaga bimeze. Numva warakundaga ibikoko. Ibikoko mwagiye he? Wewe wakundaga bameze bati. Ngiye nakundaga umuhungu romantike ali. Ngiye turi kuvuga fizika. Ngiye fizika risi ningeta nyikonta n'umunsi n'umwe. Ngiye ndebera umuntu mu mivugire ye nangaga umuhungu uvuga akajuru k'abakobwa. Icyo ni icyambere. Ka Frank. Ngiye nangaga n'umuhungu uzwi Frank Frank anitwa Isimbi we. Isimbi mode. Imbere itwa Isimbi Frank. Noneho ngiye none ikindi kintu nangaga. Nangaga umuhungu uvuga cyane. Oh ya bahungu bakayayo ntago aribo kabisa. Uvuga amagambo menshi akaza agatangira kukubwira ibintu ngibi. Amagambo menshi nako atangira kumpromisinga ibintu ako kanya. Ntabwo namukundaga. Ngiye nakundaga umuntu romantike. Uvuga neza nyine umeze neza nyine mu magambo sibyo? Uwo muntu nikundiraga buryo. Ngiyewe rero umuntu nakundaga nta nubwo abaho. Nta nubwo ne kuzapfa mubonye. Nakundaga umuntu wajya uhora nkorera sinitaga kuri taye sinitaga no ku isura yego nyine naravugaga apfe kuba ari isura iri presentika neza yajya mu bantu ariko umva yajya nkora nk'udusiriprize yego anshwe nibyo nta mugore utabikunda ariko naramwinginze basi uzi basi uzanafunge gutya bomba inyuma ujye mbwira ngo wa ndamubwira ntabyo yashobora. Uwo si Peter wanjye. Ego. Niba ari ikintu nkunda mu buzima ni surprise ariko mva navuga nta muntu wari wayinkorera. Surprise ni umuntu. Abadamu benshi barayikunda cyane cyane iyo bayikorewe n'umugabo wabo. Noneho ngewe nta muntu n'umwe kuva navuka wari wankorera surprise kandi uretse kuvuga ma. Turakuzi. None se Ali ni iki? Nk'abantu nk'umuntu ugiye kuguteta bwa mbere. Ni abantu bagiye kuri date. Iyo wajyaga kuri umukobwa ugiye kuri date ni iki kintu atekereza mu mutwe bwa mbere? Ni iki kintu ureba ku muhungu bwa mbere mu gihura? Nyine ufite amatsiko yo kureba ukuntu aje yambaye uri gusatura n'amagambo ari bumve ukuntu ari buvuge. Ngiye nawe ukitaga amaso bwa mbere. Ariko nagucaga amazi kandi tutaranavugana. Uyu muntu koko ndebera urupantaro yambaye. Ugahita umuca amazi kugaragara. Nje nasaze igosha. Witeme kapura humura neza wasaze warashe gusara ngo kandi arimo aragukora aho agira cyagira cyane. Ibyo ni byo nari nshaka. Ndabyanga. Ni ibihe bintu biri annoying kuri date. Biri annoying. Ariko kwisanzuraho cyane day one. Agukora nanjye. Ari too much. Si ibyo? Ni ibyo nshaka kumbaza. Kandi uzareba iyo yigize serie akakwereka ko ari umuntu wiyubashye uhita umukunda. Ngo si ibyo? N'ubundi ni byo nshaka kubabaza nk'ibintu nyine bitari byiza ni biri annoyed nyine umuntu birakaza umuntu kuri date ari ubwa mbere ugasanga uhuye n'umuntu ugasanga wamugana kugukora ku ntoki ari kuvuga gufashe mu kuboko day one ari ubwa mbere muhuye abahungu mufatana mugenda mufata mugani wa Aline day one red flag mugende mwicare mwige. None se abakobwa bo utekereza ko ikihe kintu kibi bakora kuri date? Guhita yisanzura ku muhungu aragusokanye n'ubwa mbere ikintu cyose akubwiye ukagi abakobwa abahungu buriya ashaka kubwira ikintu ikintu cyose akubwiye ukacyemera akagira gute Imana imurushye. Abahungu bakunda abakobwa babaruhije n'uhita umwigaragariza uhita ugira gutya umuhungu aragusokanye bwa mbere nibwo mugiye kudatinga bwa mbere wisunga ati uko nta n'itike mfite ya papa si bibaho yego cyangwa umweretse febrice cyangwa ndashonje urarya iki inkoko ifiriti ji ndawo ibintu byose urabigomba ibyo bintu nabyo ntago bijya bisa neza sibyo kandi ikindi murushye nakubwira ikintu aho tumweka koroshye iryagagure sibyo. None se ngiye hari ikindi kintu nangaga cyangwa ushyiraho umukara mana mbonye ari shokora cyane ngiye hari ikindi kintu nangaga mana muri ubu buzima
umuntu kujya kuri date n'umuhungu bwa mbere kumva kubaza ibibazo bimeze nkaho ari uri mwibarura. None se wize none se iwanyu muri abana bangahe none se ariko ibyo ngibyo nta kibazo interview wagira ngo neza ni resettlement eh abagomba kukubaza uvugana n'abana bangahe ariko nyine biri interested mugacishamo mugaseka naho umuhungu aricaye muri bangahe iwanyu turi batatu wize hehe wabaguwa kangahe iwanyu mubahehe please make it interested. Reka bibe ndi kwigisha Frank Fra. Fra. Ubamasomo na gato. Ikamoresha kawanja. Ngo kandi ndo yanagirya. Ubundi kukwigisha nazanye content yawe ariko ufite gutera ibumatwe. Nyine nubwo yakobaza ibyo bibazo byose. Ariko akabigira interested nyine bigatuma biryo apana oya ntaga cyo turi kuvuga ibyo abahungu ngo subwire ama rero Frank ntaga guys twa turi gukora makeup ubaje kumushyiraho eyelashes oya eyelashes ntaga ndaza ona gurashyiraho irata utwo tuntu nitwiza abahungu rwose niba no kukubaza basi nagereza nyine abigire interested nyine umubone ubone kutaje muri interview kandi ngiye nango umuhungu kuri date ahita nyereka ko afite brag nyinshi cyane sibyo ku munsi wa mbere wa date nta ibintu ntago babirye ntago ari byiza utekereze abakobwa hari kandi kanuna ko kabi bakora bazi ngo ni ubusirimu umuhungu akakubaza bite urasubiza gusa ngo ni byiza amakuru ni meza witwa nde queen ni bibi point d'interrogation we ntago ari byo ntago ari umuntu ukubaza ugahita umusubiza nakadomo igo hoya nese bafite zote honyira ukaganira niyo umuntu akuganirije nawe ganira pana ngo usubize gusa icyo kubajije yego ni wisanzure ngo bakayayo sibyo twanze se mbere ariko niyo umuntu akubwiye ngo erega queen umenye ko yiteretera oya nagaruka kwiteretera ibyo nuko ni ubuturage man clary bite byiza amakuru ni meza wavuye kabuga none se wateze neza mvuga ngo utego ni byiza ngo ariko ngo buriya ngo hari ukuntu ngo ntiriwe meze oya umwe bite wati ni byiza wowe se umeze gute sibyo mutaziranye oya munyicaye nyine muri kuri date niyo mwa mutaziranye apana guhita uvuga ikintu cyose nakadomo nyine ngo nkaho muciye amazi like aho bwo mwicaranye turabigira abakobwa urarye iki icyo ufata nyine ugasanga gucyo ufata n'icyo ntashaka nyine ukabona nka ntagashaka nko kuvuga ukona yigize nyine ngo nabe ngo yabaye urenze kandi no butsutsu n'uturage n'ubutsibika oya ntuka bakaya yari kuzaganira shakla ari buretse kureba nawe urireba byo buragushyizeho lashe umeze nabi Kimbabaje nuko rwende tutaburi kugaragara uko umeze muri kamera. Ah, ira kamera ko nyizeye. Black magic. Marujya umva ko nuko nagize kwisubiramo. Inde. Queen. Ko black magic sha. Black magic. Ari komanda we. No no ya yashize uca ino mitwe. Rwa rwembe narushyize. Rwa rwembe rwanjye. Guru. Hari abantu mbona bishyiriraho eyelashes bitanabagoye gutya gusa. Ariko hari n'ubona no gukora makeup nawe ntazo njya mubona. Urashatse gukora gati. Ndagerageza. Ariko buriya wisize tiro ni ibyo. Sibyo rate babibaye. Buriya gatiro ka presenter utuntu twinshi. Glu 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 glu. Kafungutse. Iyo guru ni nziza igifata cyo ntiyagize teta wakoze make up
ajya yikora makeup dore hano ku shisho yazamuye cyangwa ni kamera sinzi akazamuye ubwo yiga mu umva kwenda nese ibiganiro byashize kwi oya ibiganiro cyane yigishije gukundana kabaye nese kwi kuri wowe umugore nyamugore mu rugo n'umugore umeze amashe cyo ntiyagishobora umugore nyamugore ha umugore utari nyamugore se umugore wese n'umugore umugore w'umutima umugore wese ni nyokosha nge kuri umugore nge n'umugore uzi gufata inshingano nyine izihe zose abagore ni izihe zose muri rusange inshingano z'abagore ni ukwita ku bagabo babo guhanya si umugabo umuntu amwitaho gute umugabo umuntu amwitaho mani gute nyine ahubwo se ni gute utagomba kumwitaho byose ibyo kwinjira wakuyemo inkweto we yego oya none se ko umugabo wenda umugabo wawe yakwinjira akabona icyo ashyira mu nda akabona ayo mazi yo koga wayamushyire muri dushe kumwitaho ego ku mana no byonyine gusanga wamutekeye nabwo umwitayeho ibyo byo ntabwo urutabikwamba uvuze uko barahari ari humura izina ry'Imana barahari umugore umugabo yinjira mu nzoka akabura icyarya cyane afite ibiryo yamusigiye guteka umugabo ntagaba ari umugore nyine barahari ibihumbi umugabo yaje akabona icyarya yajya kwambara imyenda agasangira pashije ibintu byose nyine agasanga bimeze neza uba wamwitaye n'ibyo gukuramo inkweto byo ni uku exagera nakubujije guhumiriza uranga nawe dore gufunga amaso noneho iyo eyelashes ni ibitangaza ntabwo iyo umuntu agushyira eyelashes ntabwo ufunga amaso ngo uhwanye iyo hari igihe guru yagufataho ugahita uhuma oya ntabwo wahuma ariko kuyikuraho biragora ni ndende ariko ni nziza niyo yashutse rero nyine usirenge gutya yatumye mwanduza hasi nonese uri kubona cyangwa ntabwo ndi kubona niwe uri kubyigira ariko nta cyamubuza kubona yewe ko abantu bagowe yewe cyangwa ni uko ari ndende iguru yafashe hano hasi ni kuma karaza komoka umva ni kuma karaza komoka umva mbabwire we iwe ko abantu bagowe wa mugore twabonaga nuko yari ameze wowe kandi twari n'umuvuge umwe twarebaga tuvuga ngo akunda gushyiraho eyelashes yafite ibirashe kandi arazi kandi wajya zirarana yesu ntanibagiwe kare wari uri hano kuri tv twari turi kureba tukinje kuko twamubonye afite eyelashes ariko ntabwo uri kwanga ngo ninde tuvuga ngo asigaye asa neza nta kuntu babigabanye urabangamiye karari n'ukuruzi gateye neza karahagaze ntabwo bigabanye ibyo ntabwo byo bigabanye nubwo ariko ameze neza none se wari uzi ngo ntabwo ubangamirwa ngewe sinjya nanabona noneho iyo nazishyizeho ndarize ndapfuye ndabona n'utumwira turaje warira aba bantu bagowe we abazimara n'ibyumweru se bameze uko icyumweru ukanza kukameze neza shaho wari uzi ukuntu kameze neza nuko karayisi atayimenyere iranahagaze neza nashaka gusiba aka kanoza kagiye ndubutumye uhoza mintu inuburi nubara ese ahubwo kariya kwagire utokojwe n'iki Nta kintu kimwe kiri. Nta kintu kimwe kiri. Sindi kubona.
yaseka kihiri kandi none no bibaze ko nayigabanyije wayigabanyije uburebure yego nuko yindi kugabanyaho wabwo kugabanya gato uyanga wanje gato bajya bashyiraho bagahera hano nundi niho nahereye nagigera mu hano mw'imbere ihere hano wowe utanabona ntiwanabona singutu ndi kudukura none nsanzwe ntabona nundi nifite ubwiza arahita aba manini se oya ahubwo ahita aba mato uzi none uko niyo yashyize irashize amaso ntagaragara habe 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 ahita abimpumye neza neza ndabasa ntiwe Kita matiko, kita. Nahir. Kuri. Mwisho wa wimu sasa kila. Kali sari kunda, mje mimi wona. Oti kunzwa na wano kunda, kwa kunda wandi bute na wana kuhiha. Shaurar kuhiha tafu. Uri kunda, mwashera mizo tini. Kimara. Just self love. Yes. Uzikuwa wikunze na nuno mno ukwanga nguva bari. Wow, who are you two? Hmm. I don't know if you want me to go fetch you. Do you want to come with? Hmm. We must just show an kuzuru rechir. Oru huru gange kuzuru gange. Gange. Onde we kuzuru gange. Biritegeka se cyangwa turabitegeka nta kintu kidakunda buriya bigiye muri Kalisa nawe ni umunyabwoba Jean nabaretse kuvuga afite ikintu yagira ubwoba bunyi bunyi ngo bigiye mu jisho nabonye abantu bamyotsa amaso gushyiraho ibi ni ukuri gute se Ako ravugaga ngo ni eyeshadows ngo zabibate. Eyeshadows. Eyeshadows zitavaho. Bahora bashyiraho basubiza bashyiraho basubiza. Cyangwa ni amaguru agize atari ngombwa bakoresha akabatwika. Bagasanga barwaye ama kanseri amaso akavamo. Nakazi. Utumaze nk'amasanga dukora ibi bintu. Kara. Ntabwo karafata neza imbere. Ni hano imbere ariko. Nuko ako hantu hose harangaje. Ndaya muri abudishya bwo hejuru. Gaca. Tumanika amarido. Hirwandi Clarisse slaying a man. Neseri meze nte. Nk'abantu mwe mwumbi. Banzu tuzemo gake. Iri hejuru. Ayibonye. Hejuru. Nange ndi kugira ngo ahubwo ni naha imbere ya karaka. Ndareba reka guhumiriza, reka guhumiriza. Okay, how am I look? Funny? Sure. So the charge you put on tip away. Some way. And then who was? He has the makeup of the German. I love that. The light is almost in Zira. Ngore warugwe Ah imbere kafashe Ya kafashe se suko Na karafashe na gukaba Okay Yego Ariko kafite ikintu kari kugaragara hano Kameze nka kwego Nkagashinze kandi karafashe Reka nshira kandi kagura Nzanjitegereze ndere Durena Naho nanjye ndi kubona
Oya ntago gafasha. Shiramo gute. Ndayishyiraho rero ko inyanduriza intoza. Kamwe akantu k'agashinge. Hano se kari. No, nyegera ku byo ntaza kukakujumba. Amaboko yawe yashyireho gutya. Tetageze ubwongo. Niko bijya bigenda. Kamwe kaba kagomba ngaha handi hadafasha. Ngwino garuka. Garuka. Ça y est, coco fraîche. Oui, ngaho koresha rabero rero. Ni sigire. Cyangwa mbanze nshyira akantuza hasi gushya. Ugapudere. Njya gupudere nari bikora umunwa nta kibazo. Wawukora. Reka nshyireho kano gatunoza nubwo katirabura cyane. Munoza nagufasha. Ndasugira se nkire. Ngiye guprofitera. You look so good. Munoza no kwita brand. Guys, iyi nuburabana ibintu ari namaze. Uraberewe man. Ati man, woman. Baking good. Nukuri kuzizuminga nukuri na nubwo zikabije. Hanyuma zana gukorera itama tutahe. Tatusozi. Uracyafite mikoro. Ariko none ndabizi kwikunya. Karimo hano. Ni fotografe wagiye yasinziriye. Hari n'umukameramani yasinziriye. Akazatwica. Nibwo ukuntu wagiye rwatukashema aho kwa Sabu, uzi ko njye nkumva mu bitutsi gusa ntaramubona. Fura, nawe ugorewe hano. Mvuga ni ikirezo ndi. Arahari se. Ukarabye ariko ni keza. Karimo agatuku ukuntu. Zana amatama. Nari se we ni inda yakwireba nk'aho. Umva yakwireba kuzageza ejo. Wari kuba wegereje agaplante hano ku buryo tubereka luku. Niyo luku. Utanajye kwinjira. Which one?
iri ku gipupe. Iri ku gipupe. Ndere mushiki wawe sha. Mushiki wawe urabona ameza ate. Yesu. Kaba no inzobe kana kwa kuvita makaba bera we. Cyane. Blushing. So wambaye bikini muri munzu. Wambi. Yo ntuza mbaye imbere se muri piscine. Aho kokari uzi kuri live. Kamera yigizi wawe. Kano ni hi wawe. Ngase ko twemeye gushira ubuzima bwacu ku karubanda. Kwemeye kwiha rubanda twarabwiye ngo batwote ni ukuri pe twarabihaye nimukubwira ko n'imyenda nshaka gufotoza yenda teyi pasi mbese ngo uragenda we ntabwo nteza fone muhamagara nese ubona no telefone yanjye iri bwongere kunyibuka na nsizeho ibintu ni face ufunguza yakubaza ati ntago izo ngo hari izo twasezeranye sukura aho mutukomereze intunze mutanye n'igisokoza musokoza Mereza perike usubize umutwe. Can you give Hello? Hello. Bimeze bite? Ni sawa. Ubu se ntiwatashye ibintu nari ndimo nibwo nkibirangize. Ndahari tu. Inze? Wakaza. Wakaza. Sawa. Wakaza pe. Ubu ngiye kurya ifoto muraza ku. Wajya ndaza igisokozo. Eh, ponje ko wagiye ngo. Ni byiza. Ndagaruka kuri kada timisa, haraga pupa. Yenda, yazanire igisokozo. Ibrush na ni cyaje igisokozo cy'umukara. Sibyo? Akanuze kanje kari kugenda gashiramo akavuti. Eh? Cyaje igisokozo cy'akere. Kalisa iyo makeup iberanye n'iriya studio. Ya. Asigaye izuru tugatata. Bagukorera izuru. Urasa nk'umuntu wararamye cyane. Izuru ukoresha ishute ndajya. Tutamenyereye reka ibintu ibintu mba mutuzanira uko mwegereza njye uri hano kandi ikintu nakimwe bikunda ni uko mwegereye ikibazo ugiye gusenga umeze gutyo hari ikibazo biruka bagwa ahubwo babandi basanzwe baguye bagwirirana Clarisse wahirwa byarangiye akamukiye ku azuru dutahema Nata gusongora Ugira hino Ugira hino Tuzakura iyo makeup dutera irashe zigiye tuze kuri debut Very soon Ndi kubona ibereye debut Nini yo Ebwenda utafute Tafuta Cyangwa iri hano Ngwino urebe kuri hariya kuri iriya miruwari yo hari kuri iriya bathroom yo muri salo
Itari barije ndireba. Ako kuma kitu. Kitu kwali. Yeye zina seleta tu. Batu saiti. Aho yirebera ntabwo tumukira. Ngaho bitamo pronti. So, dore ngabo babyita ibintu bankoze. Mbona aho bahindura abantu beza. Ibyarariye guhinduka. Nese, nagiye mambara wiki nkagaruka nkabereka. Guys, muze tubakorere makeup afite amakwe, afite bridal shower, abafite baby shower, afite shooting inzara zanyu tuzikore neza next time Clarisse tuzamukore inzara nabyo mubibona. Hanyuma muduhe ibiraka. Bura ntago tuzi kubyina gusa. Ntago tuzi gusirimba gusa, ntago tuzi kurya gusa, tuzi no gukora. Imakwe yacu twatoje gukora. So muze tubakorere utu makeup mugende musa neza. Ni byiza rega no guhindura akanuko no gutaba uyikunda rimwe gusa mu buzima ugacishamo ugasa neza. Usukuno bisa neza. Ariko ndumva ndushe bijyana akagongo. Ariko Clarisse arasa neza buranishema ryanje. Abantu bose ari bumubwiye ko asa neza ni ngiyewe biri bugarukeho. Si byo Clarisse? Mwabibonye ibintu aba beauty bankoreye we. Do. Ni gute ndaba ndi kwifotoza? I know. Mama, I know how you're going to be like this. Ngo gutya ngo niko nifotoza buri gihe. Ngo nifashe gutya kakana ko niko kawa kiyubashe. This is me after makeup. Ni gutya nyine. Makeup nizi zaba beauty ni ibingibi bankoreye rero guys karibu muri the beauty babakorere makeup bazaya no kunkorera inzara mu minsi za tuzajyana na Frank abereke ukuntu ibintu bizabihagaze. So guys murakoze gukurikira ukuntu nyine insanteye makeup murabizi ni si ibintu byanjye murakoze kubikurikirana ndabakunda bye. Ciao, ciao, subscribe, share, comment. Kuri hirwa andi Clarisse, mukomeze mudukurikire pe. Mudukurikire rwose nta bunebwe. Murakoze turabakunda. Come on now.